reka ngusuhuze nana komeza gukwifuriza kugubwa neza ahantu hose uri mu Rwanda imahanga ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye kora subscribe kuri GoToM Entertainment kugira ngo ibintu byose bijye bigenda neza gatanu kuri gatanu ndakomeza gusuhuza nyine wowe aho uri umeze neza n'utameze neza niba utameze neza ihangane niko isi imeze isi ni gateza gatoki umunsi umeze neza ejo bigahinduka cyangwa se umunsi umeze nabi ejo bikamera neza ubu icyo ugomba gukora senga wiringira Imana umve ko Imana ari ishoboye byose kandi izabikora wowe rero wakomeje gukurikirana GoToM Entertainment wowe wahisemo kuyikurikirana mu biganiro byacu bya buri munsi byo kumenya ukirinda wakirinda ukarinda abandi isi igatera imbere mu kugira ngo rero wirinde unarinde abandi icyo usabwa gusa ni ugukurikirana GoToM Entertainment wanyurwa wakirinda ukayisharinga kuri mugenzi wawe iyo abikunze nawe abisharinga abandi abisangiza abandi isi igatera imbere twese tugatera imbere tukirinda kubera ko twamenye muri menya wirinde yubushize twagarutse mukuntu umubiri wacu ari bimenye cyo gukora bikapereka ko ibiha byacu bitameze neza biri kutuburira bikaba ngombwa ko tugoma kwegera muganga kugira ngo abashe kudufasha n'icyo ubuzima bwacu bugende neza nubundi uyu munsi tugiye kongera kugaruka mu bindi bintu bishobora kugirira umubiri wacu akamaro ubuzima bwacu akamaro muri rusange bityo tukabaho neza hari igihe tuba twumva ko ikintu ukuntu kiri gifite umumaro umwe ariko kandi ishobora kugira imimaro myinshi bikatugira akamaro uyu munsi munyemerere tuze kuvuga ku yindi mimaro amakara adufite mu buzima bwacu bwa buri munsi ikara si ngombwa ngo rikoreshwe nk'igicanwa kugira ngo tubashe kubaho tubashe kurya ahubwo amakara ashobora no gukoreshwa kugira ngo umubiri wacu umere neza haba mu kwivura indwara runaka haba mu gukiza mu kwirukana ibindi bintu bitandukanye bishobora kutugiraho ingaruka niyo mpamvu rero muri aka kanya ngiye kukubwira indi mimaro y'amakara utaruzi kugira ngo umenye unirinde ubusanzwe rero amakara ni ikintu umuntu uwo wese agomba kuba afite mu buzima bwe bwa buri munsi ni ngombwa rero kugira ngo utangire uri agaciro kuva aka kanya kuko ngiye kukubwira indi mimaro myinshi ugomba kumenya ku makara bityo ukagomba kurifata cyane amakara rero n'ubundi nk'uko bisanzwe ni igicanwa akomoka ku biti bifatwa bigatemwa byamara gutemwa bigashyirwa ahantu habugenewe bigatwikwa iyo bitwitswe bigashyirwa ahantu habugenewe mu gihe runaka ibyo bigeraho bikavamo ibicanwa nyine amakara rero agira utundi tumaro dutandukanye mu buzima bwacu uretse nyine kuyakoresha bari guteka gusa tugiye rero kurebera hamwe indi mimaro y'amakara ndetse ibyo byose bikadufasha kubaho neza mu buzima bwacu bwa buri munsi bwiza twihitiyemo amakara rero adufitiye akamaro haba mu buzima bwacu mu bidukikije mu byo dukora ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye munyemerere duhere ku mumaro wa mbere aho tugiye kureba indi mimaro myinshi y'amakara adufitiye kora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bigere kugeza gatanu kuri gatanu umumaro wa mbere mu gihe inkweto zawe zifite impumuro itari nziza wenda se wamaze umunsi wose uzambaye ku izuba birumvikana inkweto zawe zishobora kugira impumuro itari nziza rero ufata ikara ukarishyira mu nkweto zawe rikamaramo zikagumamo cyangwa se ugategereza igihe runaka ukabyuka rero iyo ubyutse usanga inkweto zawe rwose zidafite impumuro itari nziza nuko uraza ikara mu nkweto iraje ikara mu nkweto cyangwa se ugafata ikara ukarekera mu nkweto igihe runaka ya mpumuro itari nziza iva mu nkweto undi mumaro wa kabiri ni mu gihe nanone wumva icyumba cyawe gifite impumuro itari nziza shaka ahantu uri gukeka uwo muhumuro mubi uri guturuka maze ufate ikara ushyira aho uri gukeka ko nyine biri guturuka iyo mpumuro mbi wenda se hari agasimba kafiriye mu nzu yawe ikara rero rizagufasha gutuma umwuka mubi ushira mu nzu icyumba kikaguma uko cyari kimeze mbere shaka ahantu ako gasimba kafiriye ashobora kuba ari imbeba uwo ushaka imbeba ukayikuramo wayikuramo birumvikana umuhumuro mubi ntabwo ugiye kuvamo nawo
urumva ugomba gufata akanya kugira ngo ako kanya kataba kanini, ufata ikara ukarishyira aho ngaho, icyumba cyawe ukagifunga cyangwa sinzu rwose ikara rigirukana uwo muhumuro utari neza. Undi mumaro mu gihe nanone frigo yawe ifite umuhumuro utari mwiza bitewe wenda n'ibiribwa bimazemo igihe, birashoboka ko byatera umwuka utari mwiza. Fata ikara rimwe urishyire muri frigo yawe, ufunge utegereze igihe runaka, rwose frigo yawe izamera neza cyane. Undi mumaro, ese waba waribajije impamvu ababyeyi bacu iyo bagiye gukubura muri mu musarani cyangwa se ahandi hantu babanza gushyira ivu ryavuye mu mbabura hejuru mu mbabura yacu dutekamo cyangwa se bakarinyanyagiza? Wigeze wibaza iyo mpamvu iyo bagiye gukubura ku musarani cyangwa se ukagenda ugasanga ku musarani hejuru ku mwobo wayo hari ivu ryaturutse ku mbabura? Wigeze wibaza icyo kibazo, cyangwa se ugasanga nyine ivu barishyize hejuru y'umusarani? Ibi ngibyo ni ukugira ngo nyine birinde umwuka mubi uva muri toilet, iva mu musarani, kuko ivu ikintu rizwiho ni ukwirukana umwuka mubi. Ikara ryirukana umwuka mubi aho waba uturuka hose. Ni byiza rero kugira ngo niba ufite umusarani uzi ko ufite icyo kibazo, uhumura nabi, umusarani ufite impumuro itari nziza, ibyo birashoboka, fata rero ivu urishyire hejuru y'umwobo ku musarani, rwose impumuro mbi izagenda. Undi mumaro, hari igihe kandi ushobora gushidikanya ku ifumbire wakoresha mu murima wawe w'imboga cyangwa se wenda cyane cyane wenda akarima k'igikoni, ariko rero uramuze ufite ivu ry'amakara ukarifata ukarigenda urinyanyagiza ku butaka aho ngaho hejuru mu murima wawe, imboga zawe rwose imboga zikura neza zitoshye kandi ntago zuma. Mu gihe wumva ko udafite ifumbire, mu gihe ufite ikibazo cyane wakura ifumbire, si ngombwa ngo ukomeze wirushye ujya kurigura. Mu gihe udafite ubwo bushobozi bwo kurigura, ushobora gufata ivu ry'amakara ukarinyanyagiza kuri ubwo butaka aho ngaho, nimba wahinze imboga zawe ukajya uzumira neza rwose imboga zikura neza zitoshye kandi ntago zuma. Undi mumaro rero, mu gihe kandi ushaka ko amenyo yawe asa umweru, si ngombwa ngo ujye muri farumasi cyangwa se ukoresha andi ma chemicals, dore ko ayo ma chemicals atari meza ubusanga mu mubiri wacu, kuko ayo ma chemicals akiza kimwe agatera ikindi. Si ngombwa ngo ubatwe n'ayo ma chemicals ugura muri farumasi, ukora ufata ikara ukarisya, wamara kurisya ukarishyira mu mazi, hama ukagenda rero urishyira ugafata, wamara kurisya nyine urishyira mu mazi, ufata uburoso bwawe ugakora nk'ikintu cy'igikoma, kuko ufata iryo funyu ugashyiramo amazi make, maze ugafata uburoso bwawe ukagenda ukozamo umaze ukiborosa. Ibi byose nyuma y'icyumweru ubona impinduka ku menyo yawe, amenyo yawe umweru arashashagirana arera byekazi. Undi mumaro kandi, mu gihe utetse ibiryo byawe, wenda reka mfate urugero ku muceri ugashirira, kugira ngo rero uvanemo impumuro yo gushirira, ufata ikara ukarishyira hejuru y'umuceri wawe wahiye, ugapfundikira ugategereza akanya gatoya, rwose ntabwo wongera kumva impumuro numero yo gushirira mu muceri wawe. Icyo ukora, ufata ikara ukarishyira hejuru ku muceri ugapfundikira ugategereza, iyo mpumuro yuko umuceri washiriye ntabwo wongera kuwumva, iyo mpumuro iragenda. Si ku muceri gusa, bishobora no kuba ku isosi cyangwa ku mboga. Icyo ukora kuri imboga zawe zashiriye, ukumva ko nujya no kuzirya ukomeza kumva kwa gushirira kw'imboga cyangwa se isosi yawe. Icyo ukora, hita ufata isosi yawe cyangwa se imboga wari utetse runaka, ukabisubiza ku mbabura, ugafata ikara rimwe ukarishyiramo, maze ugafata iyo sosi ukabisubiza nyine ku mbabura, bigatogota ku minota mike hagati y'itanu n'icumi cyangwa se nayo ni myinshi, byaterwa n'imboga utetse. Rwose ujya kurya imboga zawe wa muhumuro wo gushira wagiye. Si ngombwa rero ngo ukomeze uhangayike yuko imboga zawe zashiriye, ugiye kurya ibintu byumvikanamo ako kantu ko gushirira. Fata ikara urishyiramo usubize ku mbabura, utegereze akanya runaka, rwose umuhumuro mubi uragenda.
undi mu maro utaruzi kwikara hari gerero wumva ubyuko ufite umunaniro kuberako wenda se nimugoroba wasanye nabagenzi bawe inzoga bikagutera kubyuka wumva ufite umunaniro ukabije wowe ikintu ukora rero ufata ikara riseye ukariseye ugakiramo amazi ukanywa wamara kunywa rwose wa munaniro uragenda ugenda vuba arukuntu byuko ufite umunaniro ugasanga ugiye gukwicira akazi kawe ugasanga akazi ntabwo ugiye kugakora mu kuri uwo munsi ukurikiye bitewe n'ahango uva wararanye wasangiye n'abagenzi bawe inzoga bitumye byuko wumva utameze neza bitewe n'ingano y'inzoga wanyweye si ngombwa rero ngo usiba akazi kawe wumva icyo ukora ufata amazi ugashyiramo ifu ry'amakara kwa kuna makara bayasya ugashyiramo amazi ukayungurura ni byiza kuyungurura amazi ukanywa rwose umunaniro wawe ukanya nk'aho guhumbya uragenda urashira ikindi cya nyuma rero nicyo nshaka kugira ngo dusorezeho kuko sinavuga umumaro w'amakara dufite ngo mbirangize utumaro tw'amakara ni twinshi amakara dufitiye akamaro gakomeye mu buzima bwacu bwa buri munsi haba mu mibereho yacu ya buri munsi ubuzima bwacu mu mubiri imbere no hanze yawo amakara agira akamaro gakomeye cyane undi mumaro w'amakara ariwo nshaka kugira ngo dusorezeho hari ukuntu uburibwa mu nda bitewe ndetse n'ibyo wariye cyangwa se n'izindi mpamvu z'umubiri wawe ibyo birumvikana ushobora kuribwa mu nda ugasanga ntabwo umunsi wari kukubera mwiza mu gihe udafite ibinini cyangwa se wagiye kwa muganga ngo bakwiteho bakwiteho umere neza ushobora gukora ubundi buvuzi bwihuse aho ushobora gufata nyine aya makara waseye ukayashyira mu gikombe cyawe ukanywa ugategereza igihe runaka ukaba wiryamye se cyangwa ukicara ahantu utuje rwose mu nda harakira ntabwo ngera kuribwa biragabanuka bityo ugakomeza ugakora imirimo yawe bisanzwe mu nda hakize reka ngushimire rero wowe wankurikiye aka kanya umaze kumva iyi mimaro itandukanye y'amakara ni myinshi twavuga ngo tuyirangize wenda tuzongera dushaka undi munsi tuvuge parte 2 yayo yo kuvuga utundi tumaro tw'amakara wowe wakomeje kunyumva ndagushimiye ko wankumvishe kora subscribe kuri GoToM Entertainment kugira ngo tumenye twirinde niturinde turinde abandi bityo isi itere imbere kora subscribe comment like share kuri bagenzi bawe kugira ngo ibintu byose bigende neza gatanu kuri gatanu amahoro y'Imana akomeze kubana namwe.